njewe design yo suzanye manitwe kuyikora kuno bwo kumeze uko ambaga ati ndashaka njewe ukomeze kumwe kunkore mu keke sure manitwe kuita mikoro rero natangira wa training nuko corona covid yahise yivanga ariko ubundi naratangije gutanga training harimo nari bashoje ama training yabo bari bategereje graduation iyo byose bifasha aho abantu kugira ngo ubumenyi bawusigasire ubumenyi bujyane n'ahandi. Rika tukwifurize kugira ibihe byiza cyane munsi kuwundi turakwentertaininga ariko rero ntabwo tujya muri entertainment gusa cyangwa muri showbiz gusa turagerageza no kujya mu bizima cyangwa se mu mibereho y'abantu batandukanye mu kugira inama urubyiruko mu gushaka uburyo abantu bagera ku iterambere icyo tuba tugamije ni ugukora ibijyanye n'ibifite aho bihuye no kubaka igihugu cyangwa se guteza imbere rubanda ariko none tukibanda ku myidagaduro aha rero noneho turi ngo tugiye kuganira nawe aratujyana mu gikoni ntabwo turi buze guteka ifiriti igitoki cyangwa se akaboga ariko ibyo tuza guteka nanone ni ibikenerwa n'abantu benshi kandi nanone binajyana n'imyidagaduro reka tumwe ikazi burya kuvuga umuntu muri kumwe ntabwo ari byiza anatangira twibwire urakoze cyane nitwa Mugwaneza Peter barizo mu gisate cya food industry. Yeah. Nabuze mvuga ko aho turi bujye ruguteka ariko ntabwo turi buteka gafiriti cyangwa kaboga icyo winjiyemo wahisemo guteka wowe iki? Bo muri food industry ni ndende cyase ni cyane ko ifite byinshi bitandukanye. Abantu benshi bamenye ku bijyanye no gukora cake ariko burya ntabwo ari byo umuntu byonyine. Yego. Ko futu nyine ni ngari ariko ni bimwe sokwa kuri keke ugafuta ukeya aparinje ngira ngo umugati ukora ufite aho ukuriye cyane n'imyidagaduro kuko wifashishwa mu birori mu bukwe n'ibindi nk'ibyo ngibyo nibyo wisanzemo cyane abantu wenda barakuze ariko reka tunagakomoze burya biratuma hari icyiza kongera kwaguka bo keke nahisemo kuyipromote kuko mu Rwanda nabonaga itari promoted cyangwa se itanuzwi nabo itazwi n'abantu benshi cyane ni uko ikoreshwa ugasanga abantu bazi ko ikoreshwa muri birthday n'ubukwe gusa ariko siko bimeze kuko keke ikoreshwa no mu rugo nta kirori wakoze ushobora kuyikoresha kuri breakfast cyangwa kuri dessert byose rero rwa rugendo rutoroshye mu gusobanura ibyo rero nibyo bahise bamenya cyane byumvikana rero nuko bikunda tubikunda kuvuga cake kuyikora uba numva ari ubuzima ntabwo nari isoni abantu benshi kuvuga ko ibintu byo guteka cyangwa se ibijyanye n'ibyo ngibyo ari byo abamama abakobwa ariko ntabwo ariko biri industry ni iyacu twese ni ibintu umuntu ashobora gukora kandi bikamubyarira n'amafaranga bikagira ikintu bimwinjiriza ukitangira ngira ngo uri naka experience kaza gutuma wenda hari abakiri bato cyane cyane abajene urubyiruko ari nabwo twebwe dutagetinga cyane dufitemo target ukibitangira bwo rugendo rumeze gute ubu rugeze hehe ku buryo wenda dukurikiye ashobora kuvuga ati nanjye reka nkura amaboko mu mufuka ibintu birashoboka okay Peter Speakers abantu iyo uri kuyumva kugira ngo imaze imyaka myinshi ariko ntabwo tuzi umwaka kuko tuzi umwaka itariki 22 n'enye z'ukwa cyenda kiva tuzi umwaka ariko iyo ubishyira ngo imaze imyaka myinshi kuko burya kenshi iyo uzanye ikintu abantu byari gikenewe abantu bacyumva mu buryo bwihuse rero iyo utangira business bigoye ariko nubwo bigoye ikigufasha ni uko ibyo bintu utangije ubikunze kuko iyo utabikunze ushaka amafaranga gusa ubivamo nyine ukajya gushaka ibindi ushakamo amafaranga iyo ubikunze nubwo amafaranga utahita uyabona ubigumamo ukarwana nabyo kugeza ugeze ku cyo wifuza rero aka kanya ntabwo navuga ku rugendo rugoye kuko ni urugendo twafatanye twese ntabwo navuga ngo njyewe Peter ngo ntabwo ngo nari nishoboye rwari urugendo nafatikanyije n'abanyarwanda bose tugafatanya uyu munsi rukaba rugeze aho rugeze uyu munsi tukaba twicaye ahangaha turi kurushinga webusayiti tugeze ku rwego rwiza nuko abantu bashobora gukora oda onurayini ibyo ni ibintu n'urugendo urundi rugendo tuzegeraho uyu munsi tugiye gutangiza yutube cano kugira ngo abantu bajye babona bya bikorwa byacu umunsi ku wundi uru ni urugendo
navuga mu rutoro kino none dukeneye abanyarwanda kugira ngo bature hafi urumva rero navuga ngo biragoye mfite amaboko y'abakinyiki ngira ngo wenda ari utuntu tubiri uvuze turaza no gukomozaho ko mu kanya nahoze nkabona ari byamamare byinshi bitandukanye mbiri ko tugera kuri icyo ngicyo muvuze ko ari iki kitari kirekira amezi 12 umwaka burya ntagari ikintu kigari cyane ku buryo izina ufite mu Rwanda ryaba rigeze ahangaha wavuze uti nakoresheje amaboko y'abandi n'ibindi ariko wenda nizihe mbaraga washyizemo cyane ku buryo izina Peter Speckers rimaze kuba ikintu gikomeye umwihariko wawe utuma umunyarwanda amenya koko ko hari keke ashobora kubona kandi ifite umwihariko cyangwa itandukanye n'iza handi okay kubijyanye none abantu bakunze design ko ngiyewe design yosuzanye banitwe kuyikora kuno ubwo umeze urwambwa ati ndashaka ngiye ukomeza ukunguko nkore mu keke sure banitwe kuita mikoro rero ntabwo banitwe kukubwira ko bidashoboka urumva rero umuntu wese nimba yabaje iki kintu kimeze gutya nihe cyakorerwa ahita abwira hari umuntu witewe gukora ibyo bintu iyo rero bimukoreye abibwira undi amakuru arihuta kandi amakuru meza y'ukuri arihuta cyane so rero ubwo buryo bwakoreshejwe guha abantu imirimo bakeneye bifuza byatumye byihuta cyane ku buryo mvuga ni naho imyaka itatu iri imbere ibintu bizaba ari byiza kurushaho ko icyo tugamije umunsi ku wundi step by step twifuza ko tukomeza kuba kampani y'icyitegererezo kampani ikemura ibibazo atari kampani iteza ibibazo Impamvu wenda tuba twanahisemo kuganiriza uyu mugabo ni uko imigati akora cyangwa se keke akora nzi neza ko hari ibyamamare bitandukanye bimaze kuziryaho binazifashisha mu mabidi cyangwa se mu masabukuru umuntu yavuga ba piano n'abandi benshi batandukanye niyo mpamvu tuba twafashe akanya tutega tuze tuganize kuko byanga bikunda ngo ufite uwo uriye na industry ya showbiz mu kanya tuhasanze hano n'ibyamamare birimo Aline Gahongayire birimo nabandi batandukanye muri gukorana mu buryo bumeze buti Peter's Bakers ni company y'abanyarwanda ni company umunsi yisangamo ni company unayisangamo ni company nyarwanda yisangamo mbonero no kwishimira nubwo ari kubashimira dushoje ko ni company inyarwanda ni company yamfashe kuva ntangi kugeza uyu munsi urumva ibyo dukorana ni nka n'abavandimwe n'abantu bumva ndi umunyarwanda bagashyigikira ko ndi umunyarwanda icyo cyonyine ni kidasaba ngo uruwaye urukwaruna kuba ndi umunyarwanda bakanshyigikira rero abo bano basitari wenda cyangwa se ibyamamare babonye dukorana nk'abavandimwe dukorana nk'abavandimwe Peter's Bakers bayiyumvamo ko akenshi ibyo bakeneye barabibona mu buryo buboroheye abanyarwanda bose babibona mu buryo buboroheye rero ahantu hose ushobora kubona ikintu mu buryo bukoroheye abari mu rugo niyo mpamvu ubona nyine bari hano bishimye banezerewe bifuza gushyigikira Peter's Bakers kugira ngo ize ku rwego rumwe igere ku rundi murakoze cyane ubu ngubu turi mu gihe kijyanye n'ikoranabuhanga ngira ngo wenda tunabuze n'icyo wari umaze gukomozaho gato bivuga uti dufite website dufite iki ibi mukora mu rwego rwo kwagura business yanyu cyangwa se no gutuma abantu babasha kubageraho mubihuje n'igihe turimo cyo kujyana n'ikoranabuhanga mwe muri kubitekereza gute ikoranabuhanga njye mbifata nk'urufunguzo rugufasha kwinjira mu cyumba runaka icyumba kirimo ibintu wari ukeneye rero njye n'uburyo mbyumva iyo mwumvishije itangazamakuru cyangwa se ikoranabuhanga bimfasha kuva ku rwego rumwe ngera ku rundi bitewe na product nzanye abantu bamenya kugira ngo bamenye ibyo ndi gukora bihita byoroha iyo mfashe product nasohoye nimba ari imigati nasohoye nimba ari pizza nimba ari cookie nimba ari cake design nashyize ku isoko nshyashya ngakoresha social media mu kuvuga ngo mvuga ni mu mujyi Nyamirambo Nyarutarama Remera kugira ngo bitewe bageraho mu buryo bworoshye ngakoresha social media mvuga ngo minota 30 mbanze neza ko muri Kigali byibuze icya kabiri gituye i Kigali gikoresha social media
buryo wise wagera aho byoroshye urumva star urufunguzo urungeza ku bantu nicari yabonye voilà tubihuze rero ninde na website mumaze ku launchinga tubihuze na projet aho uvuga wijyanye na YouTube mu rwego kwagura cy'ukura no kumenyekanisha ni ikintu n'abantu bashobora kuba bakwigiraho ni experience undi muntu naka cyane cyane abajene bashobora kuba bakwigiraho byo biteye biti Na website icyambere mu kwaguka ikava ubona iyo biroko cyase iyo bintu biherereye mu gacurimo burya biragorana kugira ngo abantu babyisangemo ariko nka website umuntu uri muri Amerika umuntu uri i Burayi uri muri Australia muri China bihita bimworohera rimwe na rimwe naga abantu bose bashobora kureba status zawe kuri WhatsApp ariko website aho rwose ugeraho mu buryo bukoroheye rero ni nk'ufunguzo numva tugiye gukoresha mu yindi step Peter's Bakers yateye umunsi tugiye kuyikoreshamo nk'uko ibindi byabanje twarabikoresheje bigenda neza uyu munsi rero website na YouTube ni key tugiye gukoresha kugira ngo tukomeze tugeze ku Banyarwanda product zacu tunabafashe abonye ko kuri website hari aho dutangira training abonye ko kuri YouTube twakwereza uburyo tuzajya dutangaho ama video ashobora kuba amatetinga abantu ibikorwa bashobora gukora bijyanye na food industry cake design n'ibindi bitandukanye so urumva rero ni indi step tuteye kugira ngo abanyarwanda bongere nabo batwegere reka dushinire kuri aka kazi no kuba ariya kanyuma wavuze ko ufite benshi bagufasha burya ntawe nta muntu ubigira umuntu agirwa n'abandi kuba rero iyi Peter's Bakers ari company hari wowe wumva wafashe iki urubyiruko wumva urubyiruko uzarufasha iki kuko burya iyo ufite aho uri ukagira n'uburyo ufasha abagukurikiye barumuna bawe no kubaka igihugu no guteza imbere igihugu no gusiga ya mpano ufite cyangwa ya talent ufite ukayisigira abandi wowe umva urubyiruko uzarufasha mu yihenzira mu buhe mujyo urubyiruko nzarufasha kundi kurufasha okay kuko ibi byose ni gutegura no kugira ngo rufashe urubyiruko dufashe atari no urubyiruko gusa abantu bose muri rusange kubera ko nimba mvuze ngo nshyizeho gahunda nishoyemo amafaranga kugira ngo uburyo bwo bakoramo keke bugaragare najya ajya kuri YouTube guca n'umwe mubyayibona bimworoheye teka abimenye mu buryo bumworoheye gose no gufasha rero natangije aba training nuko corona covid yahise yivanga ariko ubundi natangije gutanga training harimo nari bashoje ama training iyo abo bari bategereje graduation iyo byose ni ibifasha abo bantu kugira ngo ubumenyi bawusigasire ubumenyi bujyane n'ahandi twaguke kurusha uko umuntu yaba ari umuntu kuko dufite abajeni bakora umurimo neza bakawunoza mu gihe kimwe cyangwa se ikindi birihuta hari umuntu umwe wavuze ngo gutanga training ngo uri mu maramasoko no u Rwanda rutuye n'amamiliyoni menshi miliyoni zirenga icumi aba ari abantu benshi ntabwo Peter's Bakers yabahazaho yonyine ntabwo byashoboka East Africa gene training abajeni kugira ngo bave mu Rwanda bajye no muri East Africa bajye gutanga nabo ubumenyi batanga umusanzu kugira ngo service so byo rero urumva ni urugamba rwo kugira ngo tufashanye tugire tubahereza nabo bagire ikindi kintu badusapotinga reka rwose tubashimira aka kanya muduhaye mugize neza nahoze bivuga ni ukubaka igihugu ni ukubaka sosiyete kandi uwo musanzu muzawutange ikindi ni uko twabifuriza gutera imbere burya iyo mugeze aheza na ba bana batoya baba bari kugenda bagera aheza munsi mwiza murakoze cyane munsi mwiza